Ibyishimo by'abareyo, dore abareyo mu kirere, dore ubururu n'umweru muri Stade Kigali Pele. Ndani, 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 ndani! Faustin Likau Kitoko Pizalo bamuzamura agapira keza cyane, ariya kufura nziza cyane, inzira mugozi, arawuzamura neza cyane, awushyira ku mutwe, awutereka n'umutwe neza cyane kabisa. Pira kozaho, uwo bita Ndikumana Asmani nawe arajijisha abana, umupira batereka ndani, ndani. Rayon 1, Al Hilal 1. Umva amashyi y'abareyo, umva umureyo, umva umureyo, umva umureyo kuri Stade Kigali Pele. Dore attention, contre-attaque. Biracyakoma, attention, reka turebe Azizi Basane kuranye kona, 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 kona! Sofiane Farid, umupira ukuramo, umupira ukuramo. Cyari igitego cya kabiri cya Rayon Sport. Umurayo ujyana ishanyarazi muri iyi minota. Ewe, cyari igitego kwizigira we. Dore gushwekura nka Renault 4, arirukanka cyane nka Ferrari 2026 ivuye mu ruganda. Hey, gera imbere y'izamu ari wenyine, uwo bita Aziz Basane Kuranya, terekamo ball nziza cyane, uwo bita Faride aratabara nk'umuzamu wa mbere kabisa, Munyasudani. Wenyine. Nka Wenyine. nimero ya Arebana mbere na muri Sudani. Sofiane Faridi. Eba, pira akuramo. Wenyine, one Arabara on one. Kona ya Rayon Pira Sport. awukuramo uyu Munyasudani, umuzamu arangije urutugu rurahungabana, urutugu rurimutse, aravuga ati: "Mutabare, mu ntabare, uyu nyangufi wo muri Kameruni aranyishe, aranyandagaje." Ako Murera. Akuka bareba bagakuye he? Mwuka sinzi ahantu uvuye, Murera sha. Uyu mwuka abare. Murera sinzi ahantu iravumbutse, Murera ibintu birahindutse. Faridi buriya no kuryama hasi ni ukugira ngo abanze akarume bagenzi be, abanze apoeshe. Abareyo iyi Rayon Sport bagize bateye batya. amashagaga yanyu. Bagaba icyo bita ngo ni igitero shuma, pa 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 pa. Pasi eshatu zihuta. Bahita bayishyura, bari banayiriye icya kabiri bihuta cyane. Ariko Asumani agize uruhe ruhare muri kiriya gitego? Ko ngewe nabonye Pizarro ritomba ari ubanza w'umutwe. Nari ndimo mangamanga mvuga ubwenegihugu bw'abakinnyi bari Hilal. Uruhare. Mbega Rayon Sport! Atasoroka, reka turebe kona iraterwa na Mugisha Didier n'ubundi. Attention, Abanyasudani bakangutse, arayicongamo, pira ica hejuru y'izamu, pira uca hejuru y'izamu no gutereka imbere izamu rya Sofiane Farid. Ibyo nawe ndimo ndareba igitego Rikawe yishimye cyane nk'aho ariwe wagiteretse mu izamu, ariko nabonye habayemo ka déviation. Ngera nageze ngo ni Asumani, ariko Ahmed yakozeho. Wasu uyu w'umunya Al Hilal. Umunya ariko kiriya ni igitego, amategeko mashya nyine y'umupira. Igitego n'ubundi Iyo cyarimo cyajyaga muri mu Rikawe. iyo umupira wajyaga mu izamu. Wa Rikawe. Ni cya Rikawe. Inganyije n'ikipe ya Al Hilal, inganyije n'ikipe ya Al Hilal. Igitego cya Al Hilal cyagiyemo ku munota wa gatatu, gitsinzwe na Abdurazigi Omer Taha, hanyuma Rayon Sport ikishyura mu kanya gato cyane katarambiranye, gitsinzwe n'umuvandimwe witwa Faustin Kau Pizarro Kitoko. Rayon Sport yari ifite amanota 35, ihise igira 36, ariko n'ubundi iracyanganye na Polisi, kubera ko na Polisi nayo yanganyije na Rutsiro. Ubwo n'ubundi ziranganya 36 kuri 36. Rayon Sport ikaba irushwa na APR Amanota atatu. amanota 3 yonyine, bagifitanye umukino. Rayon Sport, ndabyanzuye, iracyari ku gikombe. Iracyarimo.